abariyano mwize cyangwa muri bakuru murabizi ko twebwe twiga yerekana itandukaniro mu myifatire y'abana bubu nabo mu gihe cye Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Marie Rose Mureshyankwano yakoresheje ingero aho abarimu basuzumaga bakareba isuku y'abanyeshuri bitandukanye n'ubu abariyano mwize cyangwa muri bakuru murabizi ko twebwe twiga ikintu cya mbere abarimu bakora gukigera ku ishuri cya mbere turi abanyeshuri cyabaziraga ku munyeshuri akererwa abarimu bakagira umwanya wo kutureba wo kureba ko dufite isuku bakagira umwanya wo kureba ko abana bakarabye bakaraba bagahera ku birenge njya byibuka abarimu baheraga ku nzara inzara z'ibirenge n'inzara z'intoki bakabaza bakara ko baziciye bakara ko bakarabye neza guhera ku birenge kugera ku musatsi bakara ko bogoshwa iyo babyageraga naho bagira gutya nangaha bagakuba ngo barebe ko nta mbyiro zirimo byarangiraga bakara ko n'ishati imeshe bajyaga bagira gutya naho kugira ngo barebe ko nta mwanda cyangwa ntacyo rihari ariko uyu munsi biratangaza kuba wasanga umwana uri mu ishuri atakarabye ukaba wasanga umwana uri mu ishuri afite umwanda uruhare runini ni urw'ababyeyi ariko n'umwarimu akwiye kubireba umurenge wa Busasamana ariwo w'umujyi wa karere ka Nyanza ubarizwamo ibigo byinshi by'amashuri Nyakare Juvenali perezida wa komite y'ababyeyi mu ishuri rimwe ryo muri uwo murenge avuga ko bafite ingamba ku ishuri ryabo zirimo gusuzuma no gufasha abana kumesa imyenda nibura kabiri mu cyumweru hano Nyanza ibyo ntibyarangiye cyane ko buri gihe cy'icyumweru abana bogoshesheje n'icyo cya mbere kigaragaza ko umuntu yaba afite n'umwanda ko bigaragara mu mitwe icya kabiri abana mesa kabiri mu cyumweru kwa gatatu kwa gatandatu icyo gihe rero abana badafite imyambaro ibiri basimburanya wa wundi umwe wabasha kuwukoresha neza kandi bikagaragara ko afite isuku bamwe mu banyeshuri bigaragara ko bisumbuyeho mu myaka bavuga ko isuku nke igaragara cyane ku bakiri bato ibyo ngibyo biragaragara cyane cyane hari abana baba bambaye imyenda itameshe ndababona usanga aba nk'umwenda abafite ashobora nko kwambara ashobora nko kumesa nka rimwe mu cyumweru ugasanga umwenda wazanye ibintu ku ijosi ku mavi ibintu nk'ibyo isuku urebye isuku nyine mu buzima ibikenewe urebye nko nabonye ni wa mwana nyine wambaye iniforume zidafuze wenda ugasanga iniforume imazemo icyumweru atajya ayifura nko ku munsi wa gatanu ukabonera asa nabi cyane Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Marie Rose Mureshyankwano yasabye abarimu n'abarezi kujya batuma ku babyeyi bafite abantu bafite umwanda bagasobanurira impamvu yabyo imbere y'abandi bana ntukemere ko umwana yinjira mu ishuri afite umwanda ariko ntukamwirukane nusanga umwana afite umwanda yatakarabye atameshe genda bicitse ameze nabi ukwiriye guhita utuma ku mubyeyi we uwo mwana akiri aho ngaho umubyeyi we akaza umubyeyi we akaza yaba mama we cyangwa papa we yahagera kabimwereka kandi ukamubwira uti mbikweretse bwa nyuma uyu mwana wawe genda umukorere isuku ajye ava mu rugo asa neza ubwo akagenda akamukorera isuku umwana akagaruka akiga ariko noneho nubikora rimwe ukabikora kabiri ku nshuro ya gatatu uriya mwana agakomeza akaza afite umwanda uzaba utumiwe n'ababyeyi be bombi se na nyina ubundi ubanza ntibashyire imbere y'ababyeyi imbere y'abanyeshuri nushaka ntuzagira icyo ubabwira uzahamagara umwana yaje asa nabi gusa ubwira ababyeyi be baze se na nyina ubundi baratubwiye ko abanyeshuri bari hariya ku mirongo ahandi bari hanze umuhagarike hariya hamwe n'umwana w'ababyeyi bo bahagarike hariya n'umwana wabo usa nabi icyo gihano cyonyine nubwo kizaba gihagije ni mu gihe iki ari icyumweru cya nyuma ngo abana basubire ku ishuri ku batarakoze ibizamini bya leta bazafungura ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa mbere ababyeyi bo mu karere ka Nyanza batangaza ko biteguye ibikenerwa byose ngo abana bazajye ku ishuri badakerewe ku bahinzi ibishyimbo byeze muri aka karere bizabafasha kubonera abana babo ibyangombwa by'ishuri Innocent Gasabato Flash TV